Akarere ka Nyanza ni kamwe mu turere umunani tugize Intara y'Amajyepfo, akaba ari igicumbi cy'umuco, dore ko habarizwa ingoro ya bamwe mu bami bategetse u Rwanda, akaba ariho havukiye ikipe ya Rayon Sport. Nk'utundi turere, Nyanza ntiyasigaye inyuma mu muvuduko w'iterambere, aho kuva mu mwaka wa 2019 kugera mu mwaka wa 2021 hakozwe byinshi bivuye mu misoro n'amahoro. Uruhare rw'abasora mu karere kacu rugaragara mu bikorwa binyuranye, kubera ko abaturage iyo batanze imisoro neza kuko hari n'ibintu byinshi bibagarukira, usanga ko ibikorwa bigenda byiyongera nko mu karere kacu. Hatanzwe umuriro w'amashanyarazi mu bice bitageragamo umuriro, nk'umurenge wa Rwabicuma, Nyagisozi na Mukingo, ndetse n'umurenge utarageragamo umuriro na gato wa Cyabakamyi. Mbere y'uko umuriro w'amashanyarazi ugera ahangaha, maternité, kugira ngo tubashe gufasha umubyeyi, byasabaga guca amatoroshi kuko amapano yabaga yazimye, ariko ubu ngubu kuko umuriro uhari igihe cyose, ibyo byose ni amahoro. Hubatswe amazu 35 y'abatishoboye barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994. Aya mazu rero nkimara kuyinjiramo nahise numva ngize umutekano. Reka mbabwire ngo ndashimira Paul Kagame. Hubatswe agakiriro ka Busasamana, hubakwa umuhanda wa kaburimbo ujya kuri aka gakiriro, hubakwa TVET ya Nyanza, hubakwa kandi ibiro by'umurenge wa Kigoma ndetse n'ibindi. Abaturage b'aka karere barashima abatanga imisoro n'amahoro mu karere ka Nyanza. Umusoro ni moteri y'ibikorwa remezo byose. Kubona byonyine dufite agakiriro kameze neza byonyine birashimishije. Uyu musoro navuga ko ari ingoboka y'abatishoboye, kuko tutari twishoboye tukaba turi ahantu hameze gutya. Ubuyobozi bw'aka karere burashima abasora, gusa bunakebura abafata imisoro nk'aho atari ibyabo. Uyu munsi turashima cyane abasora, kubera ko nyine n'ibyaha bikorwa n'ubundi bizabagarukira. Ni inshingano z'Umunyarwanda gutanga umusoro kugira ngo yiyubakire igihugu. Nagira ngo rero nshishikarize aba bantu bose baba batarinjira mu murongo mwiza wo gusora uko bikwiye kandi ku gihe, ko igihe kigeze kugira ngo abantu bahindure iyo myumvire. Tubungabunga ibyagezweho, duterwe ishema n'ibyagezweho, turusheho gutanga imisoro ngo tugere mu iterambere rirambye.